Aha, nyirankotsawe. Have, have, have. Hanyuma so gukazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi. Nyirankotsa. Tibira. Urambo karibu cyangwa ntayo mpa. Karibu mpi wawe nanjye niyo nguha. Hanyuma so gukazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego se mba. Ukoje ni kugarutse. Iyo mbwira iby'inzu. Urutonde umugore wa rwaka wa gatatu wa kane. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi. Nyirankotsa. Tibira. Icyo si cy'umwana kimuje kuba ikibazo. Narashakishije ahantu hose mba nararangishije byaranze yemwe. Nagiye no kureba Nyirankotsa ngo amfashe ngo tumushake. Nyirankotsa ntera utwatsi. Ndashakisha ndaruha. Ariko ubwo ngiriwe amahirwe ukabuje. Ubu ngiriwe nte ntijwe amaboko uramfasha tumushake. Kuko ibibazo by'inzu ni ibisanzwe reka tubyore ariko tujya ku cyanyuma ariko ikibazo cy'umwana cyo kirihutirwa. Nta mahoro mfite ntabwo n'umwana wanjye. Njye ntureba ukuntu nakokotse nabaye amagufa. Nasinziraga se ariko byibura ubwuje ngiye gusinzira. Tumushake dukore iyo bwabaga. Ariko hari ikintu tekereza munsi. Uriya muhungu wamusabye akamugwa. Ntiwasanga ariyo yaba ari. Nareye ndyamye mbitekerezaho ndavuga nti none ntiwasanga umwana wacu yaba yarishyingiye kwa David. Kano kashoka. Mbere ko dutangira gushakisha ahantu hose umuntu agomba kuba nziza ahantu yumva yakekera umwana yaba ari. Abo batekerezo niko ariko nanone ntibibagize yuko abagizi bana bari benshi ashobora kuba yarahohotewe mu buryo runaka. Ikibazo nanone telefone ye ntiriho. Icyonzi cy'umuntu ko karagaho kitwa David ariko aho gatuye si impazi. Tuzagera kwa David tuhagejejwe nande icya mbere ntitunahazi. Ariko byibura telefone y'umwana wacu iba iriho twari kuzagenda kuri telefone y'umwana wacu none ntiriho turabigenza dutegwa. Ako ntabwo yigeze kuza mu rugo atubwira ko ukora muri hoteli. Harya wowe niba wibuka neza avuze iyihe hoteli ubundi? Ntabwo nibuka neza ariko buriya neza kwicara ngatekereza we yashaka kuhatekereza. Icyo nibuka kindi ni uko atubwiye yuko atuye hafi no kuri Merese ahantu hari banki y'abaturage gutya. Ariko ikiriho byo tugomba kumubona. Merese? Izina ry'iyo ahantu ntabwo kwitwa David? Yambwiye kwitwa David. Ya. Reka dutangire tubishakishe. Kugeza aramaze kunywa. Kurangiye urumva binteye umutwe ziramaze kunywa. Wahora n'iki ko nanjye ubu nacitse umugongo n'ubwo uba uri kundaza kunkwiye kugira ngo umugongo uranyorohe. Ndebe ko ndi kumwe. We. Have, have, have. Hanyuma so gukazabona bizarangira bitera. Nyirankotsa. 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 Ego sema. Ubugome buzakugeza he. Nyirankotsa. Amashyari n'inzangano. Nyirankotsa. Nyirankotsa. Hinduka nk'abandi. Eka. Ni wabo mbere ba. Mbere bimeze bite? Akwarumwe wenda uracyariho. Aze kundeba nk'ikimbwa yanze bimeze bite? Hari icyo kufana ayo magambo yawe. Semero uri serious? Bahe narize. Aranya yeye. Amishis. Akundi warwana we wararezwe cyangwa warorowe? Pira walahi.
uzukute no vugirizo hano eke abona nditungusa asimera uwo tebera nk'ukuntu meze urambaze iki koko wewe ni ibiki sibi ni ibiki ndeba eh wewe byo ni ibiki wamwe yuri umugi wamwe iki ngira baye nako mushaka ubundi nigendere hari kindi nkubaza genda subira mu mirimo yawe urwana rwanje nguruki urwana rwawe nyine rwande rwavaneza suru kobwa se Undira buri gihe wigira ntibindebe
niko wamuzigura dushaka umwana nyiraho ntabwo gende umuzigo tansi tonya kumenyera tansiyo atansiyo nongere nkunga tansi imbere musaza wawe yaragiye uzukuntu wamenyera ko yarugumpuka umbwira nabe noneho yaje ndakunga tansi yaje sasanye iki umugize igihoparedo urutwe rwabaye vite urutwe n'urwa papa bahena kundi munsi nakuvuna nkunge kumvugira umugabo nabe kuzayikaraga ntacyazanye ntameze nk'ivide ririmo usa ugahubwa uburyo ntabwo zibose no nawe nabwo mu rugendo utazatubona ibyo nazanye mbigumana nyama uzagumane uzagumane ntabyo ngeneye byabo okay n'uryo ibyo ari bimfite agaciro warabyambuwe n'uryo nagwaga nabwo nakuzanye n'ubundi ubundi yego nawe nyumve nyirahotsa ari nyirahotsa sheri ntajya ahinduka we niba gurishije nzovuga ngo ugiye gushaka umwana akubundi nyirahotsa hagisambowe Sheri Sheri wanitse ku musozi usigaye abunza karago yarafitiwe yari umuntu w'umugabo ufite urugo none ngo akuwa kangutse akosora nasinziriye none kumuhora umugabo mu mutwe Soni wa mugabo unzakora iki nzabigeze urana ari papa bahena hengewe urana ari papa bahena aho bigeze umugabo umeze nk'uyu sinamwembe mfite ibitekerezo nk'iyi nawe ntiyakwemera aho umutwe sister Ni ngombwa kwambara ibikwa kangu. Beti mubigeze he betari yeye ako shere nso yana cyeri ibyinzu bubiretse ubari ikibazo cy'umwana ariko ndi nyira muri kamaze nkubaze ubundi beti wagushyuhije umutwe numva watukuye wasamye wari mwasamye urabona umuntu ushobora uzare wowe urabona wowe urabona beti mukunze kundusha hani sonereka ariko kwa mugabo urapfara iki icyo ntazi nekize wa muroziwe muziki sahubwo amurozi kazi fata umuntu w'umugabo fata umuntu w'umugabo wari umugabo w'ibitekerezo umugabo twashyiraga hamwe tukaganira ukabara mugize gutya do asigaye yubikura utwe nk'intama nakubwiye ngo uyu ni papa bahena soni wamwibeshyeho di uyu ni umugabo wanjye si umugabo wanjije umugore we soni aseka siki umva akagiye kera agahinyuza urwo ariko wa mugabo wirutse mu bagore ariko Sherina kureke ubwo umva nkubwire wa mugore umva nkubwire muzira bimereye neza uburabona nimeraneye neza n'umugabo wanjye uje kutuvangira wagiye kwiruka ku by'umuryango ko bitakoroheye nawe ntacyo nongera kurenza ceceka nyine ubundi uzufite icyo kuvuga wowe soni ariko Sheri wareka tukareka ino ndindagiye twesigana umuntu twigira mu cyumba ubundi ukanyita Sheri njya mu cyumba wenyine Ndiyici we have hanyuma soko kazabona bizarangira bitera Nyiramota we have Nyiramota hanyuma soko kazabona bizarangira bitera Nyiramota Nyiramota ego sema ubugome buzakugeza he Nyiramota amajyari ninzangano Nyiramota ubugome buzakugeza he Nyiramota amajyari ninzangano Nyiramota ihinduka nk'abandi Shanga yo usubwa nabarunkumbuye umeze ute se umeze neza mire neza kuma nasutishimye aho Shanga usubwa nabarunkumbuye akugira ngo mbona ne ndataraje ariko bete ariko noneho nagenze ndabona bete reka se ibyumweru ibi bitatu noneho uyu muhungu wagumanye nawe ese Shanga ubwo nta nubwo mwari munankumbi nta nubwo wanavuga ngo uvuyeho igihe cyose banza umbwire uyu muntu ari nde Roxy uyu ni Shangazi wanjye Roxy yego wenda ntago bikubwiye neza ngiye nitwa Ntwari Roxy nitwa Ntwari yego wa muhungu uri intwari pe
umuntu wafashije gufatisha akaguru ka Beti. Oya reka kurenga inzara. Abo se ibyo mwari bitatu mu maranya ntago akuze. Nta narimwe yagusimbutse mu burira akagenda. Nta narimwe. Ha, umba. Umuntu ufashe Beti ukamumara n'ibyumweri bi. Ushanga. Uri ntwari wa mwana w'umuhungu. No mugabo wawe, so mugabo wawe se. Umva muhungu we. Amumara n'ibyumweri bitatu. Nta byabimbe bya Beti menyereye ngo baraje ngo azanya amafaranga. Zera kwa mushatsi washize mu mako. Eh? Wabanjuka na menya makuru kuno yifashe. Ubuze cyo ntabona niki. Ubuze simbibona? Ntimushoreranye? Ubuze ko maze kubona ko buryo utanankunda. Beti urabizi nyirankota sinzi kwiyoreka. Ibyumweru bigiye kugera kuri bitatu urambonye na magambo nyakije. None se ibyo bunguka na simba mbireba. Ibyo bungukanye ahubwo muho. Nizere ko yakubwiye buri kimwe. Ntaho yagukinze. Biki. Inkwano z'abandura zizanye. Dore iyo yari yakowe. Ah, nuko bezo ari kuno shuri kumbabaza. It's okay. Urazizanye? Nta kibazo rwose, nta kibazo cyane. Nizere ko za nkwano zitagaruka hanga hango neza. Zande? So Beti, ye numvaga rero wa musobanura kugira ngo amenye ikintu rwondi meze. Cyangwa Katwanze tuvuge haleluya ndabona hari warakijije. Yaba da. Beti. Uteza amatwe. Yenabwo sinzi nuko nabisobanura gusa ndababaye. Unyakiriye gutyo. Irambabaje cyane. Uya wibona. Ubona nari maze ibyumweru bigiye kugera kuri bitatu. Ntunahangayike mwisengereza wawe. Yo. Oya. Unyakiriza amagambo. Mwana wa, narahangayitse. Narirutse. Aho mboneye. Wanyaburanye kwegeza ahagurisha inzu ya so. Urumva? Inzu ya so ari gwisha ngo tugiye kugushaka. Do ubona we. Ahubwo na so yaraje tukiraho mu rugo byagenze gute ko twageze tukabaho eh se mama mwabanje gucyuhanya nagatangaye ko wanyura aho ngaho utabaze yoje wababuze baracyabaze dore numvise cyakigore cyaragurishije ngo bari yo mu gahoromani yo mu gahoromani urahazi ngamire numvise cyo zi niyo bagiye kugurisha dore sasigaye yateta n'urutwe dore yarabyibushangana n'akabaga turi ibaje. Okay, reka mufashe. Shanga, ndavuga ngo wenda Beti ntabwo ari kubigusobanura neza, ariko nyine ukuntu gahunda imeze, uyu mwana w'umukobwa ubona gutya tumara icyo gihe cyose nk'uko wabivuze. Ndabizi ibyo mwakoze. Nyine icyo nendaga kuvuga, twarabyutse ni mu gitondo musanga iwanjye ku muryango bamushyize mu mufuka, bisa nk'aho hari abantu bamugiriye nabi, niko kumufata tukamara icyo gihe cyose, ndi kumufasha nyine kugira ngo agaruke mu buzima nashatse mu rugo, ariko ntabwo ningeze mbabona urero twa tugeze aka kanya amaze kumera neza yangize ngo azare mu rugo naho dusanze nahari niko kuza hano tubagana mwana wo ngo musanze he neza ku muryango wiwanje ari mu mufuka bisa nkaho ari abantu bari bamugiriye nabi nyakasane we mwana wo cyangande kuru yakisha make Beti mu mufuka mufuka ku izina ry'Imana Beti byagenze bite mwana wo mbwire ihangane bibi bari binyuzemo nagize ngo nibyabindi byacu kugira mwana wabimeze bite uko babikubwiye nyibwirira rata nyine nuko narimbi kubwiye ahubwo ntatekerezaga ni byaba bitangaje nimba nta makuru mwari mubifiteho kuko ibyo byumweru byose tubimaze turi mu rugo rero ko numvaga twareba abo bantu nimba hari icyo mubiziho nimba se yitwaranje ubundi rero ngo umwana murizi ntakizwe urutozi betuyunguye utwara muzi umunyako w'umugore uri hango ni nyaburanye na aza kumbwira ndi mama ndi kubaza ubundi bimeze ute bagiye kwimuka bo baryaye ndabizi se cyo kigore cyagurishije umutungo waso okay ntwaje kumwita nyoko ndashaka kujyana kujyana yo aya ndahamagara so ntago najya cyo kigore tugezeho nakihambira kira nakihambiraho nanakiki okay muhamagara na waza mvuge hano kuko oya shobora no kuba ari hafi kugera hanga kuko yari yigeze kumpamagara ambwira ngo byamucanze araje tujye inama reka wagira ate so wakihanganye Beti mwihanganye aracyafite stress mu mutwe urumva ibi bintu uya ni stress mwihanganye mu byo nukuri cyangwa muteye inda Beti none se nawe nsobanurira ase shanga wagabanyije amagambo wamuvanye mu mufuka ni inkuru ibabaje koko mu rugo bana nandi bana na mushiki wanjye
Uya nta kibazo kirimo. Ase baka baba wishe reka mpamagare reka mpamagare. Reka mpamagare wa mukobwa. Cyabe ni ngubara mu nyiguru komeje kuko namutse n'ujya wiyobora. Shona kuba muzanye n'umushitsi. Wi. Papa Betty. Nawe ni nk'icyo ngicyo. Ako nzajya ngwamagara ngira ibyo mubwire nangize tuzanyire nkubwire. Nese ubu nyine umvongo uri kuvugira betari hano. Papa ndi kwa shanga. Lindira muvugisha ntawe nguhaye. Umuvugisha ugeze ahanga. Wi. Papa ubwo waza ukande wa shanga nago umunsi urasanga nkuye aho uno muntu. Arakubeshya rat. Ukora mu mutwe kugize. Oh my god. Yeah! Mana kuruma. Oh. Papa, kiraza cyumwe warahopa yakap tuvindimwe ariko bisigaye bintera ni soni kuvindimwe nawe aha nyirankotsa we have hanyuma so gukazabona bizarangira bitera nyirankotsa Iramota Iramota Ego sema ubugome buzakugeza he Iramota amashyari ninzangano Iramota Iramota ihinduka nk'abandi Iramota tibira